kora ari gusura abantu mu nzozi mu mayerekwa mu ijambo ry'Imana urwo ni rwo rwego rufite imbaraga umwuka w'Imana ari gukoreramo muri iki gihe kandi na kera na karerega amasinagogi ataraza niko byari bimeze niko byahoze niko byari biri nubwo buryo umwuka w'Imana ari gukorana n'abantu ushobora kumva ijwi ushobora kurota ushobora kwerekwa batandukanye kuri batandukanye mwana w'Imana ntanywa inzoga mwana w'Imana ntasambana mwana w'Imana ntabeshya ariko umukozi akora ibyangwa n'amaso ya shebuja niyo mpamvu rero ujya kumva ngo runaka yirukanwe mu kazi bamuhaye ibaruwa imusezerera nese ubu data yama ibaruwa inkura kwa mama ngo nge ubwo byamusaba ko ashaka undi data njiro ntago bibaho ikorere y'umwana uri wabitandukanye n'umukozi uri w'abandi yes umwana w'Imana ariko kubera icyaka kana abantu benshi bakunda kukibaza reka mbirangize muri ubu buryo umukozi w'Imana turi kugendana kuba uri umukozi w'Imana ntibikuraho ingeso z'igisekuru cyo kwa so na nyoko ushobora gukorera Imana uri umusambanyi ushobora gukorera Imana uri umusinzi ushobora gukorera Imana uri inkozi y'ibibi then muri ayo magambo icyo nge mbona iyo mibyizi yawe hari ahantu itandikwa iyo mirimo ni imibyizi then uba uri gutanga umuganda aho rero niho ijambo rivuga ngo nzahagarara nako kantu nzahagarara ku ntugu z'abapfapfa mburira ubwoko bwanjye nicyo ubundi bivuze nicyo iryo jambo ubundi risobanura ndumva rero abantu benshi baba baravangiwe kera kubera ko babakira nawe uri pasiteri ukajya nko kubwiriza ubutumwa barangiza akavuga ati reka twakire umukozi w'Imana aho ndahita ngo igisubizo kivuga ngo abakozi b'Imana barimo ibyiciro bibiri hari abakorera ingororano hari n'abakorera ibihembo bya hano muri iyi si Emana we Yesu we ingoma yawe ni amamare abashe kumenya neza ijuru niyo ngewe uri kubabwira mfite ikiganiro bita isuzume ndagira ngo rero tuganire muri iki kiganiro cya isuzume tureba ibintu byinshi cyane byo kuvuga cyane cyane mu bakozi b'Imana ndabizi neza kandi namwe murabizi uyu Theogene ni mutumishi wa Mungu mu ndimi z'amahanga mu Giswahili niko bavuga ubwo mu Kinyarwanda kwavuga ko ari umubwiriza butumwa yego rero dutangiye ikiganiro cyacu hari ibibazo bimwe bimaze iminsi bivugwa mu matorero dore ko mwino minsi itorero ryaguriwe n'ishyano niko nabivuga insengero zimwe na zimwe zarafunzwe mbere yuko twinjira mu kiganiro neza ubundi zira gufungwa kw'insengero kuri wowe ubundi mu bwenge bwawe cyangwa analize yawe ikubwira gute gufunga kw'insengero mpita mbona ibintu bibiri icya mbere kuramukwa kw'itorero icya kabiri nakurikiza amabwiriza igihugu kigenderaho ni ibintu bibiri ubundi icya mbere ni ukuramukwa kw'itorero cyangwa se intangiriro z'itotezwa ry'itorero icyo ni kimwe icya kabiri ni ukutubahiriza amabwiriza igihugu kigenderaho kuri wowe ubona ari ngombwa ko insengero zari gufungwa nshingiye ku bivugwa ntabwo ngewe mbibona ko zari zikwiriye gufunga ahubwo hari zari zikwiriye gufunga cyangwa se zikanarobanurwa zigahabwa amabwiriza n'izo zafunzwe zigahabwa amabwiriza zitayubahiriza aho gufunga insengero ahubwo hagafungwa bishe amabwiriza kuko inzu ntabwo ariyo yishe amabwiriza ukorera muri iyo nzu niwe wishe amabwiriza uguye ku kibazo hari umunyamakuru bita Scovia sinzi nimba muzi ubwo yarari kumwe ku itangazamakuru ari kumwe n'abayobozi bamwe b'amadini n'amatorero yavuze ngo byari byiza ko bahubwo gufunga insengero bari gufunga abaziyoboye ese koko nawe wumva ko ari byiza kuba bafunga abapasiteri insengero bakazifungwa nibyo buriya aho gufunga urusengero hafungwa umushumba ushumbye abantu muri urwo rusengero kuko nk'ubu wenda
ashobora kuba we yari afite ibyo agamije mu nyungu ze, ariko umukristo akaba atabifitemo uruhare. Kenshi nka kiliziya gatolika ihora ifunguye, umuntu rero akanyuramo akisengera akigendera, wenda bakabifata muri ubwo buryo ariko batazikinze, kuko ni ibintu bitaryoshye. Ibyo bintu bitaryoshye kuba bazifunze, ntabwo biryoshye, ahubwo bafungwa abakora ayo makosa bakajya kubagorora, bakagaruka bakora ibintu bisobanutse. abo bakora amakosa se ku bwenge bwawe uyu birebye mu mboni yawe ubundi ubona ari ba bapasiteri ba nyabo cyangwa ni bamwe bari kuza biyitirira abapasiteri? Hari ikintu ngewe rero mbona mu ishusho housing ya Kigali cyangwa se muri Rwanda housing, sinzi uko babyita, batuvuga ngo isuku y'umujyi wa Kigali cyangwa se isura y'umujyi wa Kigali. Mu buryo bumwe cyangwa ubundi izi nsengero zari ziteje akavuyo, icyo nemeranyaho na leta ni ukuzigabanya pe, kuzigabanya zikagabanuka zikaba nkeya, ntacyo ngewe nkanjye ntacyo bimbangamiye. Ariko nanone kuzireka zigakomeza kuba nyinshi cyane nabwo ntago ari byiza. Impamvu ni iyi, ni uko hari ubyuka mu gitondo agashinga idini, kandi iryo dini niba ananarishinze akarishinga ariko afite inyungu ze ashaka, si ukwigisha abanyarwanda kwihana cyangwa se gukizwa, si no gukundisha abantu ijambo ry'Imana. Aho ugasanga bibereye mu bintu by'ibitangaza biri aho, umugani bati muzane ibyaba akaba ari muzane gusa, babakora mu mifuka nta mbabazi baba bafite. Rero kuri njyewe ntago mbona ko kubihagarika bimwe ari ikibazo. Urebye insengero z'iki gihe uko zakoraga ukagereranya no mu gihe cya Yesu ubwo yari amaze kugera mu isi atangiye kwigisha abantu, hari urusengero rw'i Yerusalemu abantu bari bagize iguriro, abantu benshi bamaze iminsi bavuga ngo ubundi insengero nabwo niko zari zarabaye. Ese nkawe kuko nk'umukozi w'Imana wabonaga ko muri icyo gihe cy'insengero bari barazigizemo amaguriro nk'amasoko, n'ubu ngubu niko byari bimeze? Birenze amaguriro. Bidusobanurire neza kugira ngo uvuga ngo byari bimaze kurenga amaguriro. Wenda nibutse abantu badukurikiye, ntabwo ubundi ibi bintu bikwiriye gukomeza kuvugwa kuko n'ubundi bimaze kumvwa. Ariko niba umuntu yatahaga muri chambrette nayo kuyishyura byamunaniye, pasiteri akamutegeka ati wowe kubera kuri muri korali uzazana 100,000, tugiye kugura sente cyangwa se migiseri cyangwa se kwishyura sare. Ubundi nigeze nkora ikiganiro mu maza ya mbere kivuga ngo Imana ikodesherezwa, birashoboka ko wowe yazagukura mu bukode ryari. Ni ikibazo gikomeye cyane. Niba Imana ikodesha, urambwira ko izampa inzu yanjye biciye, kandi nayo ubwayo yamaze guhinduka impangare. Deni ubwo ni ya masare yakodeshwaga, za nsengero bishyuraga ku kwezi. Rero nta muntu n'uyu n'umwe ushobora kujya kwishyura sare ku kwezi atazi icyo ashaka. None se niba nta kazi agira, akaba nta mushahara ahembwa ku kwezi, iyo sare se yari kuzayishyura iki? Ni kwa gusaka imirambo. Nari narabihaye teme ivuga ngo murekeraho gusaka imirambo. Gusaka imirambo rero ni ukuvuga umurambo ntabwo ari umuntu wapfuye. Hari ukuntu umuntu rero aba afite ibimenyetso by'abari mu nzira y'abapfa, ariko akaba atarahuhuka. Yego. Umuntu amaze gatata atarya, kwiborosa ntabyo azi, agatenge kamuboreyeho, ipantaro yashizemo irangi, ntiwamenya ngo umwenda yambaye usute ibara ryawo ni iyi, kubera kuwuhoza mu mazi awufura. Ariko warangiza ugatinyuka mubwira ngo zana amafaranga twishyure sare,
kandi n'ahaba nawe ubwe byagoranye n'abana ntibakiga. Rero ndashimira leta yatekereje iki kintu. Simpakana ko hari ababigendeyemo wenda batakoraga muri ubwo buryo. Nyine iyo umuyaga uhushye ntago ubura ibyo uhitana, iryo ni ihame. Kandi leta ntago ijya kwita ngo uyu muntu ngo yaturutse he, uyu muntu byagenze gute, kubera iki. Leta ikora nka leta, kuko niryo jisho rinini dufite mu gihugu, ijisho rigari, itoroshi nini imurika kure, ni ijisho rya leta. Rero ibi bintu iyo batabifatira umwanzuro ntiwari kuzamenya n'ikindi kivuyemo kandi kitari cyiza. Ariko njyewe nge ndeba abakozi b'Imana cyane cyane, yaba ari abakorera kuri YouTube ndetse n'abakorera mu nsengero zitandukanye, nsigaye mbona wagira ngo hari imana zitandukanye bari gukorera. Ese wowe koko nawe iyo ubirebye ntusanga ko ari nkabyo uko bimeze? Ubundi se ijambo Imana ni iki? Ijambo Imana ni icyo wise Imana. Ikintu cyose wakita Imana. Hari abaje bakoresha ubundi buryo bwabo. Urugero, niba uhushya umuntu akikubita hasi akagarura ibyo yariye, ukabona arinyariye kubera ko umuhushye, ntabwo izo mbaraga ari imbaraga z'Imana. So ni imbaraga zindi, izo ni izindi mbaraga ariko zitari iz'Imana, tucyanzure gutyo. Hanyuma nitugaruka turabonamo n'abakozi b'Imana. Ubundi mu yandi magambo ibi bintu byari bimaze kuba uruvange. Gutandukanya umukozi w'Imana, kumenya umuntu koko uri mu mwuka w'Imana n'utari mu mwuka w'Imana, na n'uyu munsi yego biracyagorana, ariko byibura turebe umusaruro uzava muri iri fungwa ry'izi nsengero. Byange bikunde agomba kuvamo ikintu cyiza, ntibitege ikibi. Ikibi gishobora kuvamo ni abari bafitemo inyungu zabo, ariko icyiza gishobora kuvamo nanone nge mbona nk'umunyarwanda nanjye umaze gufunguka amaso, ibi bintu biraza guca ubunebwe, ibi bintu biraza guca ubwesikoro, ibi bintu biraza kugabanya gusenyuka kw'ingo zasenywaga n'abahanuzi. Ibi bintu biraza kugabanya kubeshyana, abantu babeshyera abandi. Tekereza ko byange bikunde hari ikintu kiri bugabanuke, kuko urugero, abantu benshi bagiye kwihata noneho gushaka akazi. Bajya bavuga ngo nta kazi ngo mu Rwanda gahari. Ntabwo u Rwanda rurema akazi, ahubwo umunyarwanda wagomba kurema akazi. Kandi aka kazi akakarema atari ako guhutaza rubanda cyangwa se kubangamira abaturage, ariko akazi urakarema kandi ukakabona. Mu cyigisho wigeze kugeza ku bantu ubwawe waravuze ngo nta muntu wabasha gushyingirwa agituranye ni Abenedomu, nimba ari Abedomu. Ubundi abo Bedomu ko mu Rwanda twese turi abanyarwanda, wari ushatse gusobanura iki hariya? Abedomu, reka dusupoze wenda hari umuntu wakubwiye ngo uzapfa ntacyo wimariye, uwo tumugereranye n'Umwedomu. Umwedomu ni umuntu ukukontorora kuva ku ino kugera ku musatsi. Wariye iki, wambaye iki, wasohokeye he, inzu bamwishyura angahe, urashaka gukora iki. Deni ni umuntu ushinzwe kunetarariza imigambi yawe yose. Reka ubishyire yewe. Umwedomu ni umuntu utakwifuriza icyiza, udashaka ko hari aho wagera, ntakeneye kuheka, ntashaka gushyingirwa. Deni Umwedomu ni umugome uri hejuru y'abandi bagome. Njyewe nahise nibaza ikibazo, n'abantu twari turi kumwe turi kureba icyo kiganiro cyawe, baravuga ati se bishatse kuvuga yuko uwo muntu Imana, nimba wizeye Imana kandi uri mu mugambi w'Imana ko uzashyingirwa, uwo muntu ashobora kuba yatuma umugambi w'Imana uburizwamo? Nta muntu n'uyu n'umwe ubaho muri iyi si ushobora kuburizamo umugambi w'Imana, ariko aragukerereza, agutinza ahantu hatari ngombwa. Urugero, niba ngewe nguhamagaye nkakubwira nti fata moto,
wampamagara telefone ntiriho uredi wowe ugiye gusererana wa mumotari kandi ntabwo ari byo wararanye. Niyo mpamvu buriya niyo umuntu amamagaye ngo ngwino usengere ngo fata moto ndayishyura ntaho najya. Kuko nshobora gufata moto motari agahaguruka, wenda ni umubyeyi umpamagaye telefone arayitaye agiye mu bana, nge nahageze kandi simpazi. Motari bye nuko agukuraho ukamuhereza akikomereza akazi. Noneho urahamagaye inshuro imwe, ebyiri, eshatu, enye, eshanu. Rero umwedo umuntu mubi wese ntabwo agashobora kubuzamo umugambi w'Imana, ariko ashobora kuwutinza. Dusome ijambo ry'Imana riri muri Yeremiya 46 umurongo wa 17. Bibiliya iravuga ngo niho batereye hejuru bati Farawo umwami wa Egiputa agira umuhindo gusa kuko yirengagije igihe cyategetswe. Abarokore rero bajya bakunda kuvuga ngo igihe cy'Imana ntikirenga, ngo nticyarengaho ni segonde nimwe. Oya ntago ari byo, kirarenga ariko kwa gukererwa. Kirarenga rwose, kuko igihe Farawo yagombaga kurekurira Abisirayeli ntabwo ari cyo gihe yabarekuriye. Habanje gucamo espace ndende y'ibyago 10. Already yagombaga kugerayo. Mose yagombaga kugera muri Egiputa, akamubwira ngo Uwiteka aravuze ngo rekura. Ako kanya diregiti niba igihe cy'Imana kitarenga yagombaga guhita barekura. Nta negociation ibayeho, ariko habanje kuba ibintu bingahe 10 byose. So urumva igihe ntago urushinge ruhagaze ngo tubone ibikeri, tubone ibibugu, tubone imbeba, urumva urushinge rwo ruracyagenda. Ntago byanabaye mu kwezi kumwe. No, niba yagombaga kubarekura saa 8 urumva byafashe indi minsi. Noneho wenda katwirengagiza iyo minsi bitewe nuko Bibiliya ivuga ngo nzamunangira umutima. Cyangwa se n'ibyo bintu 10 bibanze bibi. Ariko Bibiliya iravuze ngo niho batereye hejuru bati Farawo umwami wa Egiputa agira umuhindo gusa kuko yirengagije igihe cyategetswe. Mu yandi magambo bivuze ngo igihe Farawo yagombaga kubarekurira ntabwo ari cyo gihe yabikoreye. Rero igihe cy'Imana kijya kirenga ariko ntigihera. Mu minsi yashize sinzi njyewe nkunda kuvuga ngo nuwiyita kubera yuko mba mbona ibintu bakora nkabona ntago bihwitse. Uwiyita ngo ni profete, yakamvuga izina rye yitwa Noheli, yagiye igeze kurya ku mbuga nkoranyambaga gucira imbere ya kamera uri kubwira abantu, arangira avuga ati ngewe nabonye Imana inyereka ko ngomba kurongora Asiya. Ibyo bintu nubwo byacegetse ngiye byanje mu matwi kugeza aka kanya, ndavuga ngo ni gute umuntu ukoze w'Imana, ubundi umukozi w'Imana ashobora kwihanurira ibintu cyangwa ashobora kwerekwa ibintu akajya kubitangaza byo biba biri mu kuri kwa Mwuka Wera. Wenda hari ibintu bibiri. Hari ubutumwa buba buri prive ku muntu butari ubwo kuza hano kuri kamera. Hari n'ububa bugomba kuza hano kuri kamera. 80% ijambo ry'Imana rigomba guca hano. Ariko ubuhanuzi bw'umuntu ku giti cye ntabwo ari ngombwa ko bunyura hano. Inzozi zanjye rero kuko ari izanjye ntabwo zigomba kuza hano, kandi ari njye nyirazo. Hari rero yagombaga guceceka kuko niwe wari wabirose, ariko afite ibyo yaragamije. Wenda batagira ngo turanamwibasiye. Oya ntago ari uko mwibasira. Iri ni iriba. Nawe afite ibyo yaragamije. Iri ni iriba ry'Abera TV. Kandi Bibiliya ivuga yuko ngo mu gihe cy'iminsi igoye ngo uturiba tuzakama. Twagize amahirwe kuba dufite noneho iriba ry'Abera. Turi kuvugira ijambo ry'Imana kandi riruhura imitima abantu kandi ribakura hano rikabajyana ahandi. Baze kutwumva neza rero no kugira ngo abanyarwanda babashe kumva icyo Imana ikeneye ko bagomba kuba babi. Kuko muri no minsi abantu benshi basigaye bakorera Imana ukabona si Imana bari gukorera. Icyo nditi cyumvikanaho. Ego. Rero uwo mugabo amaze kubivuga byabaye byinshi birebere cyane, abantu babisakuzo cyane. Nge nyine ndavuga ati nkawe turi kwiriba wabwira nk'abantu badukurikiye aka kanya, ese bikoko birakwiye ko tuza kubwira abantu ibintu bibaca intege o kubabwira ibintu bibasa n'imitima? Hari ubundi hari iyo ugitangira ikintu kiragora.
undi mo hagati ntago ubona ibyo urimo. Ibi bintu tubizamo kubizamo ukabona biroroshye. Umuntu rero uje ashaka kuzamura izina rye n'umuntu wagurukijwe n'Imana, ntago abo bantu wabafata kimwe, ntago byakunda. Haba harimo intera ndende. ukurikije ibyo ubona, hari umugabo waje uvuga ngo ari gukorera Imana atanga impano. Ukurikije ubona ibyo akora, ubona atari wa mwuka w'abadayimoni, kavuye ngo umwuka wa Satani, ubona atari muri cya gihe Satani agiye gutangira gukorera ku isi? Biriya bintu ni ubujura, ni ubwesikoro, ahubwo ribi birebe. Gusa icyo mbona kandi gifite ishingiro cyangwa se gifite imbaraga, nuko na bugingo n'ubu ntago biriya bintu bibaho. Nta muntu utanga impano y'ibitangaza. Uwiteka wenyine niwe utanga impano z'ibitangaza. Nta wundi muntu ubaho ukora ibyo bintu. Ubundi kuki abakozi b'Imana b'iki gihe basigaye bajya gusengera umuntu bikaba ngombwa ko basaba itike? Kandi tubizi ko kera ubwo Yesu ajya gutanga ubutumwa agendaga n'amaguru, na Pawulo mu ngendo yagenze ntabwo twigeze twumva aho yateze ishofari cyangwa yagiye ku ngamiya ngo imugezeyo. Ubundi abakozi b'Imana bari kubiterwa n'iki muri iki gihe? Icyo ndakigusubiza nk'umukristo. Akanya umuntu wamamagara ngo nimusange cyangwa ngo umusengere, ushobora kuba nkeneye ngewe mpari nkanjye, ariko ntafite ubushobozi bumugeraho. Reka dufate igihe cya Yesu nta terambere twari dufite. Uyu munsi turi mu iterambere. Hari amashovari atwara abantu. Icyo gihe zari zihari, reka tubone ko ari zo Jaguar z'ubu, tubone ko ari zo Coaster ziriho ubu, na moto n'ibindi bisa nabyo. Rero ni ukuvuga ngo icy'ingenzi cyangwa se icyari gikwiriye, nemera ko umuntu yagutegera, ariko sinemera ko mwagura. Kuba umuntu yagutegera, ariko sinemera ko mujya mu biciro. Ntituro ngo usengere, mwituro ngo usengere bitandukanye no kuntegera. Ibyo biratandukanye. Nanjye wicaye aha hari impamvu zatuma untegera, ko nshobora kuba nafite transport, ariko wowe unshaka uyifite. Ibyo rero ndumva nta cyaha kirimo. Icyaha ni uko ngewe nza urantegeye, yego ndahageze, ariko tugiye no mu bindi by'ibiguzi. Tangira rero icyifuzo ufite kirakomeye, urabona birasaba kumpa amafaranga nkajya hana ibintu nk'ibyo. Ibyo ni ubujura. Ese icya cumi cyo Bibiliya ivuga cyangwa kiri umukristo agomba gutanga? Turabizi ko hari abantu benshi bahinga, kandi icya cumi gituruka ku byo ari byo byose. Ese byari ngombwa ko icya cumi kigenwa mu mafaranga gusa, cyangwa no mu myaka gishobora kuba cyazamo? Hari umuganura, ni ibyeze mbere. Ni kuba utangiye kweza ugahita ufata, wenda kamvuga ibishyimbo, ugafata intonore ukazijyana mu rusengero. Uwo niwo bita umuganura wo mu nzu y'Imana. Hanyuma rero icya cumi cy'imyaka ushobora kuba wejeje ibiri 100 by'ibishyimbo. Ndumva gukuramo ibiri 10 by'ibishyimbo ukabijyana mu rusengero cyangwa se aho bigenewe, icyo ni icya cumi. Ushaka wagitanga mu myaka, ushaka wagitanga mu mafaranga. Bitese bya bishyimbo ukabigurisha, ya mafaranga ukayajyana, ari nafinga. Ndumva nta kibazo. Hari umuntu wakoze ikiganiro arangije avuga ati Abanyakigali ni abasirimu ariko ninjije mu mutwe. Nkawe wumvishe nk'icyo kintu mu mutwe wawe, impamvu arabivuze nuko abantu benshi cyane ku bitsina gore, hari abakobwa bicaye bazi ngo bazashaka, bafite imyaka myinshi bagitegereje abagabo, ariko babireba ukabona barabeshywe. Uwo muntu wavuze gutyo yari yibeshye. Ahubwo ntago yuzuye, muzamusure mu musengere. Bamusengere? We yabivuze agendeye ko
muri no minsi reka nkavuge gutya, hari ibintu byaje ngo umuntu yagiye ngo mu musozi runaka ahakura amavuta akaza kuyasiga abantu. Ari amavuta abashatse gusobanura iki ubundi mu itorero? Narababwiye ngo hari amayere menshi y'ubujura no guhamagara abantu. Hari ukwireherezaho abantu no kuzanira abantu kuri Kristo. Biriya nta n'umwanya nshaka no kubitaho. Amavuta wansiga nkagira inka iwacu zitari zihari, nkahinduka umwana wa minisitiri mbizi ko data yitwa Karoli, ni bwoko ki? Biriya byose ni ibinyoma. Hanyuma hari abantu babereyeho nanone gusebanya. Uyu mukobwa kabone nawe yaba afite 45, ntago ari umuswa cyangwa se kubera ko ategereje. Umuntu wese ugihumeka, ugitera kuka, aracyafite amahirwe y'ubundi buzima. Uyu rero ntago yari yuzuye, twumva ze kwihana. Ubu se abantu bategereje tubabwire ngo nimubivemo? Oya. Ntago ari byo. Hari umuntu wavuze ko abakozi b'Imana muri no minsi nubwo biri kumera gutya bimeze gutya, muri kuza hano kuri kamera ari ibintu muze kugira ngo babarebe mwibonera amafaranga kuri YouTube, atari ubutumwa bwiza. Ikindi ngo muri kubeshya abantu. Ngiye nkibaza ibibazo byinshi cyane, ariko ndagira ngo abakurikiye iriba ubashe kubasobanurira neza ubaho ku bw'ino bwawe. Kuri YouTube uzababwire ko nta mafaranga haba, niba haba bazahagarika ibyo bakora nabo bayizeho. Maze kuri YouTube. Yego. Bivuze ko ibyo mukora aba ari ukuri. Yes. Kuri ijambo ry'Imana. Turagira ngo dusobanurire muri ino minsi, tubwire kuntu umwuka w'Imana uri gukora cyangwa icyo uri gushaka ku Banyarwanda muri make. Ikintu umwuka w'Imana ari gukora, ari gusura abantu mu nzozi, mu mayerekwa, mu ijambo ry'Imana. Urwo ni rwo rwego umwuka w'Imana ari gukoreramo muri iki gihe. Kandi na kera na karerega amasinagogi ataraza niko byari bimeze, niko byahoze, niko byari biri. Nubwo buryo umwuka w'Imana ari gukorana n'abantu. Ushobora kumva ijwi, ushobora kurota, ushobora kwerekwa, ushobora kumva ijambo ry'Imana rikagukura ahantu rikakujyana ahandi. Nubwo buryo. Hanyuma nk'umukozi w'Imana ubona ari iki mwuka ari gukenera mu Banyarwanda? Niki se ubundi cyazanye Yesu si ukwihana, si ukubwira abantu ubutumwa bwiza. Misiyo yazanye Yesu ni uguhindurira abantu kuri Kristo akabaha ubugingo buhoraho, nta kindi. Ibindi ni inyongera. Ko biravuga ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose ni inyongera. Hari abakozi b'Imana bamwe na bamwe basigaye bajya ku makamera bakirata ko banywa inzoga, kandi ari abakozi b'Imana banavuga ko bamwe ari abaprofete, abandi ari abapasiteri bakomeye. Ibyo ntabwo mbibonamo nk'ikibazo. Urumva nyine ni abakozi. Umukozi rero yemerewe gukora ibyo ashaka kuko ari umukozi. Ariko se umwana uri iwabo yakurira uburiri bwa nyina akabunyaraho? Ndagira ngo dusobanure aka kantu. Ubundi mu magambo arambuye, umukozi umukozi w'Imana n'umwana w'Imana, abo bantu mu kubatandukanya kuri bo batandukanye. Umwana w'Imana ntanywa inzoga, umwana w'Imana ntasambana, umwana w'Imana ntabeshya, ariko umukozi akora ibyangwa n'amaso ya shebuja. Niyo mpamvu rero ujya kumva ngo runaka yirukanwe mu kazi, bamuhaye ibaruwa imusezerera. Nese ubu data yama ibaruwa inkura kwa mama ngo ngiye, ubwo byamusaba ko ashaka undi data. Njiro ntago bibaho. Ikorere y'umwana uri iwabo bitandukanye n'umukozi uri iw'abandi. Yego. None se wari wabona nyoko yakinze icyumba cye uri mu rugo? Wenda duguke ntabwo ndi kubana na mama, ariko ntabwo yigeze agikinga uko byase kose. Mukuru umwana mu rugo rero. None se yaba abizi ko mu nzu harimo miliyoni, njewe mpakora ndi umukozi agasiga kinguye? Kirazira.
rero umubyeyi yizera umwana we kurusha umukozi we. None se nta bazamu barinda ibipangu by'abapasitori kandi banywa itabi baba bafite na za kanyanga ku ruhande. Kuba rero umuntu avuye kubwiriza akanywa muri turenadondo ubwonko na yewe muntu akajya kwirukanka mu ngutiya z'abagore b'abandi atakoye, ibyo ntabwo mbibonamo nk'ikibazo. Nuko ari umukozi. Umukozi icyo acungana nacyo ni umushahara. Umukozi areba umushahara, umukozi ntabwo areba ubugingo. Umwana akeneye inkwano kwa se, umwana akeneye umugisha uzava kwa se, ariko umukozi kugira ngo aziringire umugisha uzava kwa shebuja nuko akora cyane. Vuga ati kankore cyane nezeze databuja, byibura wenda najya muri Amerika hari akantu azansigira. Nuko byubatse. None ko abantu benshi mukunda kwita abakozi b'Imana, nyine kwitwa umukozi w'Imana ntibikuraho gukora ibyo we muri kamere ye ashaka. Impamvu rero ngubaje ngo benshi bakunda kwita abakozi b'Imana, nabuze ahantu yaba ari mu nsengero yaba ari no mu byumba bazava ngo tugiye kwakira umwana w'Imana, bose baraza bakavuga ati reka twakire umukozi w'Imana. Nyine ni abakozi, ahubwo kubera icyo ari umukozi, kubera icyo atari umwana w'Imana. Umwuka wera yahishuriye abo bantu se nasobana nyine, ahubwo uriya abyita nde? Watwikiriye iyo kamera ugafata ibaga, urumva? Yes, umwana w'Imana. Ariko kubera icyo aka kana abantu benshi bakunda kukibaza. Okay, reka mbirangize muri ubu buryo. Umukozi w'Imana turi kugendana, kuba uri umukozi w'Imana ntibikuraho ingeso z'igisekuru cyo kwa so na nyoko. Ushobora gukorera Imana uri umusambanyi, ushobora gukorera Imana uri umusinzi, ushobora gukorera Imana uri inkozi y'ibibi. Then muri ayo magambo icyo nge mbona, iyo mibyizi yawe hari ahantu itandikwa. Iyo mirimo ni imibyizi, then uba uri gutanga umuganda. Aho rero niho ijambo rivuga ngo nzahagarara. Nako kantu nzahagarara ku ntugu z'abapfapfa mburira ubwoko bwanjye. Nicyo ubundi bivuze. Nicyo iryo jambo ubundi risobanura. Ndumva rero abantu benshi baba baravangiwe kera kubera ko babakira. Nawe uri pasiteri ukajya nko kubwiriza ubutumwa barangiza akavuga ati reka twakire umukozi w'Imana. Aho ndahita ngo igisubizo kivuga ngo abakozi b'Imana barimo ibyiciro bibiri. Hari abakorera ingororano, hari n'abakorera ibihembo bya hano muri iyi si. Hanyuma rero tubatandukaniriza ku kintu ijambo rivuga ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Fini. Naho ngaho. Akaba ari no mpamvu benshi nyine birata ko n'izo nzoga bazikoresha kandi ukabona nibyo. No nyine nakubwiye tuzabamenyera. Hari uwo ihagarara ku ntugu ikavuga. Ariko hari n'uwera imbuto agasa n'icyakora nyine ukavuga uti rwose uyu nguyu ni umukozi w'Imana. Ni za mbuto rero. Urumva ni babiri. Ndumva bikigoranye kugira ngo abantu bazabyumve, ariko nizere ko wenda abantu bakurikiranye iriba banumvira iriba ry'abera buri munsi, wenda icyo gisobanuro bacyumve banakibwira abandi bantu, kubera yuko abantu benshi cyane basigaye baraba abakozi b'Imana. Nibyo nayo imaze iminsi nibaza rero. Rero pastor, hari ibintu ukosora ko kantu ntabwo ngewe ndi pasiteri. Okay. Ntabwo ndi pasiteri, ndumuvuga butumwa, ndi umuhanuzi. Urumubwiriza butumwa. Njyego. Kubera iki abantu benshi cyane muri iki gihe basigaye babwiriza ubutumwa, ntibabwiriza ubutumwa kugira ngo abantu bihana, ahubwo bakababwiriza ubutumwa bw'ibitangaza gusa. Ubutumwa bw'ibitangaza nubwo kureshya abantu ngo bazi. Sibyo? Nubwo kugira ngo abantu nyine baze biruka. Ariko kandi n'ibyahanuwe biri gusohora. Turi muri rya bihe Paulo yavuze se cyangwa nibyo Yesu yavuze? Yego. Hazabaho mu minsi y'imperuka zaba ari ibihe birushya. Abantu birarira, biyemera, bakunda imiya, birarira, badakunda nabo ubwabo, bagambanirana, bazishakira abahanuzi bahwanye n'irari ry'imitima yabo. Ni iki gihe rero.
nk'ubu mu murenge utuyemo basoze itegeko ko bava mu murenge hagomba kuba harimo insengero 3. urabona nko mu murenge wanyu cyangwa umurenge utuyemo mu rusengero wasengeragamo rwo ruzaba rugihari? urusengero nasengeragamo njyewe se burangiye ntago mfite ikibazo cy'urusengero, mfite ikibazo cy'uburyo Imana iri kumbona akakanya. naho ikibazo cy'urusengero aho zizaba ziri nzagenda nsenge, byansaba gutega, byansaba kugenda n'amaguru, nta kintu bintwaye. Ejo bundi hari umukozi Imana ko turi kumwe twicaye turi kuganira tutari mu bantu, ariko arangira arambwira ngo hari ibihe bibiri, hari igihe kigeze kubaho cy'imyaka 400 umwuka ava mu isi, ni hagati y'isezerano rya kera n'irishya. Ubundi urebye igihe turimo uratekereza ko umwuka wera yaba ari mu Rwanda cyangwa yaba ari gukora by'ukuri ahari gukuri? Bo ndagusubirisha iringiri rivuga ngo mbese umwana w'umuntu nagaruka azasanga kwizera kukiri mu isi. Urumva aho ngaho rero iryo ryasimbuwe n'iri nkubwiye. Muri iyo myaka 400 umwuka w'Imana yavuye mu bantu. Noneho rero 400 yararangiye, turi mu myaka 2024. Uyu munsi rero ijambo ririho rikora ndumva riri muri Matayo bamfashe rivuga ngo mbese umwana w'umuntu nagaruka azasanga kwizera kukiri mu isi. Niryo rero ririho ubu ngubu ririmo rikora. Ese ko kubu tuvugana kwizera kuracyari mu bantu? Ndendegereza ko ukwizera kwa nyako bavuga Bibiliya ivuga, ntekereza ko kudahari. Impamvu ntekereza ko kudahari nuko abantu basigaye bizerera mu byo batanze kari byo biza kubafasha. Wowe si kubibona? Erega buriya tugiye mu myigishirize ya Bibiliya, hari aho byaba ngombwa ko twifashisha Bibiliya, ahandi tukifashisha umwuka. Bibiliya ntago isobanura impano z'umwuka. No. Wenda bakuru baraza simbi, reka mvuga ibyanjye kuko nubundi ndi hano nkanje. Umwuka wera ntago Bibiliya isobanura umwuka wera. Ahubwo umwuka wera ni ujya gusobanura Bibiliya. Bisobanutse ko nta muntu wasobanura Bibiliya. Wera niwe mugenzuzi w'ibintu byose byitwa iyobokamana. Kuko Bibiliya akakanya ntari mu mwuka, nayifata nk'ibitangazamakuru nk'ibindi byose, cyangwa abasomyi b'imvaho. Kuko uyisomye uri mu mubiri ni nko gusoma ibitangazamakuru. Habayeho umugabo witwa Yohana akora ibi, ayo ni amateka, ni story. Ariko nitujya mu mwuka turamenya icyo bisobanura. Rero ntago Bibiliya isobanura umwuka, ahubwo umwuka niwe wenyine usobanurira abantu Bibiliya. Bivuze iki rero? Bivuze ngo akakanya opreza, akakanya turiho tuvugana, ndahamanya n'umwuka uri muri jewe ko iki ngiki ari igihe cyo kuramukwa ku itorero rya Kristo. Bivuze iki? Ibi bintu muri wo mubona bafunga ngo musenye bituzuye mugire n'ibiki ntago ngewe mbibona ko leta ariyo idashaka ko abantu basenga. No. Iki kintu kive mu mitwe y'abantu, ntagire n'uyikoma ngo yitwareho umwikomo, leta yadusenyeye, leta yadufungiye, nta naho binahurira. No, uyu mwuka wa Antikristo ni uri kugenda uganza umwuka w'abera. Kubera iyihe mpamvu? Twimitse inda nini, twimura Imana mu mitima yacu, dutakaza ibihe byo gusenga. Hanyuma rero umwuka wa Antikristo ubona aho utura muri twebwe, aho umuntu adatinya kuzamuka uruhimbi yasambanye, aho umuntu adatinya gucata n'inkumi hari bujyane muri hoteli mu kanya amateraniro arangiye. Then mu yandi magambo, icyatumaga umwuka w'Imana usakara mu mitima y'abawemera nuko icyo gihe abantu batinyaga ibyaha, ibyari ibizira koko ukabona ko bizira. Tugiye kubona rero dutungurwa no kubona abantu batangiye kubizirura. Uyu ni umwuka wa Antikristo wo gufunga amadini n'amatorero. Ntabwo rero ikibazo ari leta, no, ikibazo ni umwuka wa Antikristo. Kandi leta niba idasenga ngo ishinga amadini ijye mu mwuka, nta n'impamvu yo kudafunga aya mazu. Bivuze iki rero? Igihe kirageze nge mbabwiza ukuri, no wenda nkunda no guceceka iyo byabaye ngombwa. Iki ni igihe itorero riri muri teste ryo gutotezwa cyangwa se kurenganwa kw'abana b'Imana. Sibyo?
niba bahagaritse bafunze ubutayu 120%, sibyo? Ku babumenyereye ni ikibazo, ku batari banabukunda anyway nta kintu bibatwaye. Bisobanura iki rero? Aya ni amagambo ya Daniyeli yavuze ko nibiba na ngombwa bazavunagura n'imbaraga z'abera. Iki ni igihe rero cyo kuvunagura imbaraga z'abera kugira ngo umwuka wa Antikristo noneho ujye wabona aho uhagarara byemewe. Nicyo bisobanura iki rero? Aha turimo turinjira muri teste ya 666, aho noneho igihe kigeze uzajya ufatanwa Bibiliya ugasobanura iyo waruri cyangwa se iyo uvuye. Nababwiza ukuri ko iyi Bibiliya yera y'Abanyayisiraheli imbere gato nta nubwo izongera gusohoka mu icapiro. Genda uyibaze zamaze guhenda. Uko byasa kose zizaba nziza. Hari ingaruka mbi n'ingaruka nziza. Ibi byo tubyitege. Kuko ibi bintu nubwo byarakajagari birirwaga babyina bakabura umwanya wo kujya kwiba bagataha bananiwe bakagwa gacuho, sibyo? Ariko ubu noneho nose nubundi barongera bahanga akazi, kuko aragira ati aho naturutse ndahazi, sibyo? Aho yavuye aza mu rusengero arahazi, kandi seta ye baramuzi. Nubundi bari baramubwiye bati rero genda wowe ntuzatindayo, nubundi tuzahita tugarukira. Ubu rero yatangiye kubabwira ati hayi nta mwanya wanjye wacyaha. Hero kwiseta ni gahunda. Izo ni ingaruka rero twiteze. Ariko kandi mu rundi ruhande hari icyo biri bwongere mu muryango, kuko hari abana bari barabuze base nta rukundo nguwo i Burundi, nguwo Tanzania, nguwo kwa Gitwaza, nguwo muri Hiringi, nguwo deni gutya gusa nka zegizage utamenye yaba. Rero hari icyo biri bugongere, hari n'icyo biri bugabanye. Reka rero dusoreze ikiganiro cyacu hano. Wowe hari ikibazo wagize watwandikira muri comment kugira ngo uno mukozi w'Imana cyangwa umwana w'Imana, reka mbyite umwana w'Imana, reka mbyite umwana w'Imana, kuko namaze kumenya yuko umukozi ashobora kwirukanwa yakoze neza atakoze neza. Hari n'igihe cyo kugabanya abakozi bakabagabanya, wasanga n'uw'Imana yagabanyije abakozi bayo. Rero ngiye mwumvaga ni Muzehe Kongomani Gasegege. Wakunze iki kiganiro cyangwa ari indi nama ushaka gutanga wakandika muri comment, maze natwe tukazagaruka tukubwira ku cyo washatse ko bazakubwiraho, cyangwa yaba ari icyo ushaka gusobanuza muri Bibiliya. Ndabashimiye kandi umunsi mwiza cyangwa umugoroba mwiza. Cyane ko ubu tufite umwanya wo gusubiza abantu bagiye batwandikira muri komanteri. Nizere ko nujya gutukana ubanze wumve ikiganiro neza, ubundi ujye wadutuka. Dushimiye rero abantu mukunda kudukurikirana, muhabwe umugisha n'Imana. Shalom. Mbijyane mu uno muryo. Abapasiteri benshi bafite amashuri bize, bava ngo bize amashuri. Ibi bijya gutangira babanje guhagarika abapasiteri badafite amashuri. Kuri wowe umaze kubibona watekereje iki nk'umuntu ukorera Imana byanyabyo kandi ufite umwuka wera? Ufite papa wawe yarapfuye. Paul yangane ntago ari we wenyine, nanjye nuko. Nkunda kubwira abantu ngo nubona so wakubyaye atangiye guhuzagurika mu byo akora, uzamusaba umugabane hakiri kare. Ntabwo bakitanga. Oya biterwa. Nta mubyeyi wima umwana we. Urumva? Nta mubyeyi wima umwana we. Ntibazababeshye. Ni uburenganzira bw'umubyeyi guha umwana, ariko nanone nta mubyeyi wima umwana we. Reka turebe iki kintu. Impamvu zo kwirukana abapasitori batize bakahamagara bize, harimo umwuka wa politiki, kuko leta izababwira bumve. Abo ngabo kubagorora no kubaha umurongo mu mabwiriza leta igenderaho biroroshye. Ariko gufata bura nuko mwebwe mutabizi, abapasiteri b'abanyamwuka n'intagondwa. Hari mubizi? Hari ibyo wowe uzana muri filozofi bisanzwe wakabiguha mu mwuka.
kakubwira ati ibi bintu munsabye ntabwo umwuka binyemerera kandi niko leta ibishaka. Hanyuma kwirukana abapasitori batize hakaba bize rero ni uburyo bwo kuvunagura rero za mbaraga, kuko niba ngewe nshobora kuvuga nti wenda nguhe urugero ngewe dore aho ndaha ntabwo nshobora kumara icyumweru ntafashe mu munsi byibura umunsi ngo niyirize, ngo rero mbwira ibindi bihabanye no kwiyiriza ntabwo nge nabikwemerera. Afazari nakubwira nti rero gumana amadini yawe hanyuma nanjye nkora iby'umwuka nsaba. Mu minsi igiye kuza bageze gutya bakakugira pasiteri, turi muri ibi bihe ibingibi wavuze ngo ni iby'umubyeyi uri kubisa, ngusubiza utaranambaza nakirukana bize bazanye diporome mu mwuka kandi uri umupasiteri. Cyo nkubwiye nyine ngiye nakirukana bize bazanye diporome mu mwuka. Gukorera Imana nta shuri ribyigisha ribaho, ni impano uhabwa n'umwuka. Ari ibyo rero nashinga idini rihabanye n'umwuka wera noneho nkarihabizi. Gusa iryo dini ryaba rihabanye n'umwuka wera yaba rishingiye ku buhe butumwa? Yaba rishingiye ku buhe butumwa? Mubwirize muvuge ubutumwa nk'uko musome Bibiliya ariko ntimujye mu mwuka. Noneho ubwo twazanamo za siyanse tukazanamo izo za teoloji mutubwira. Ndumva waba ushinze ishuri ntabwo waba ushinze urusengero, byumvikana. Aho rero niho bitandukaniye. Rero muri iki gihugu dufite amadini abiri, dini ry'umwuka riyoborwa n'umwuka n'iriyoborwa n'uko wize. Biragoye kubyumva nimba washinga ishuri ntushinga urusengero. Ça c'est la église c'est quoi? Ntabwo nzi igifaransa. Uzi iki se? Nzi icyongereza. Church. Idini ubundi ni iki? Idini banza umenye idini ni iki. Mwe barababeshya ngo amatorero sa hano mu Rwanda tugira itorero ry'ubumwe n'ubunyarwanda. Itorero tugira ni ry'igihugu, niryo ryonyine ni rimwe tugira ry'ubumwe bw'abanyarwanda. Itorero ry'igihugu Inganzo Ngari ntago ari itorero, ni idini rya DP. Okay, mu bidekora itorero bavuga ni umuntu uvuye Kabarondo, undi Kagitumba, undi Bwana cyangwa undi mu Ruhengeri, undi then itorero ni umuntu uzava muri Methodiste, ADPR, Abangirikani, Abahirika, basoma gake ba Nyirabituru barabakuye aho muri ba Sentosho na ba Sebyatsi, hanyuma bakishira hamwe nibwo bazaba. Uyu munsi ni amadini nimukabeshye. Hanyuma ntandukanyiriza urusengero n'idini. Urusengero n'idini, urusengero ni inzu basengeramo. Idini ni inyito, ni izina. Bible tubwira yuko urusengero ari umubiri w'umuntu ari rwo rusengero. Iyo ni Bibiliya. Niyo mpamvu Yesu yababwiye ngo nta kijya mu muntu cyica ahubwo ikimuvamo. Bivuze ngo ubugingo buri muri wowe ntabwo ubugingo buri muri iriya nzu bashenye kubera ko itujuje ibisabwa. Niyo mpamvu amarira muri kurira nta shingira afite, ntabwo nge mbyitayeho. Bafunze inzu ubeshya ngo insengero zirafunze, ngewe ndamunyomoza. Bakinze inzu abantu basengeragamo, insengero zirakinguye 100%. Okay, rero urakoze cyane gusobanurira abantu bakurikira Iriba. Reka tugane no ku musozo tube ducugikiye ahangaha, wenda tuzagaruka noneho tubwira neza hari ibintu byinshi cyane abantu bashobora kuzakubaza muri iki kiganiro. Babyandike mu commentaire ibyo bakeneye kumenya bajye babitubwira hanyuma tuze tubasubiza nta kibazo. Yego, rero ndashaka ko mu munota umwe ugira abantu inama abari kwiteranya imyuka ibiri Antikristo ndetse n'umwuka wera muri ibi bihe. Ni itegeko ni n'ihame ko umwuka wa Antikristo n'uwa Kristo bihangana, sibyo? Mu minsi ishize gusa aka kantu kabaye kagiye gutuma abagore bari baratawe n'abapasitori babagarukira. Iyi ni guma mu rugo y'abapasitori. Abapasiteri bashobora kuba barataye abagore babo bakajya gushaka abandi se, akamwihiringaho akamubyaza 6 ibere ryamara kuba nka capati bakaragiye ku meza, ntumenya hanyuze. Oya, ubu hari abagore bagiye kubona abagabo babo bari barayobewe iyo bagiye.
none se wowe kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu kuwa kane kuwa gatanu ngo ari mu giterane sibyo ubu se uyu mugore yaje kuba pasiterine cyangwa yaje gushaka umugabo? ese wenda reka kaba ikibazo nkikubaze kubera iki abagore b'abapasiteri badakunda kujya gusengera ku matorero abapasiteri bari kuyobora? none se nkubaze harya urubatse cyangwa ubundi ndi kuvugana nandi urubatse cyangwa uri umusore? Okay, hanyuma iyo mu buraye se umusomera abagalatiya umubwira abaroma ni uwe murongo umufasha muri Bibiliya? iyo tuburaye ndamugati hanganije bizakunda nyine muri Luka muri Matayo mu Baheburayo ni none se nyine none se wenda nk'iyo mwavuganye nabi ushobora kumwifuza ukamubona nk'uko bigenda mwari munezerewe? wenda ngewe ntabwo nkunda kuvugana n'umudamu wanjye nabi kuko mu munyarwanda aravuze ngo iyo zakomanije amahembe urakamazi kareta cyangwa se iraguna amata mbase za leta none wagira ngo uyu mugore ajye kwicara ku ruhimbi na ziriya nkokora nari ya message ntuza yaraye yakira ya ntuza ariko bari abantu ashaka gusenga. ubu ngubu nibwo ingo z'abakozi b'Imana byibura 5% zigiye kubakwa. Bari bamaze kuba hari abari bamaze kubibirara sibyo mayibobo zo mu mwuka abana ba inzererezi bamwe umuntu ariko shira logique wowe ugataha bakubaza ngo wabaye wakanga igihe aziye nyuma y'ukwezi akajya yakibuka kubaza umwana ngo wabaye wakanga